bakunzi bahoraho live tugiye kubaganirira kandi kuri product irushijeho kumenyekana no gukundwa cyane ku isi bitewe n'akamaro ifite dore ko mu bihugu byose ku isi aho abayizi bayikoresha imaze kugira ubuhamya butandukanye kandi bwiza ku buryo tutabyihererana kubibwira natwe abatwumva ni ukuri ni umuti udasanzwe witwa Vic Power. Vic Power imaze kubaka izina cyane cyane mu gufasha abantu kugira ubuzima bwiza by'umwihariko abagabo uretse ku bundi n'abadamu bafasha ku kibazo cy'impyiko. Vic Power rero ni product imeze gutya, ni product ifasha abagabo ku bibazo bitandukanye, dore ko uyu munsi mu isi ya none hari ibibazo bitandukanye bishobora gutuma abagabo bahungabana cyane cyane ku bijyanye no kubaka urugo, ku bijyanye no gutera akabariro, kubera yuko hariho impamvu nyinshi, hariho impamvu z'umunaniro ukabije, hariho impamvu z'imihindagurikire y'ikirere, hariho impamvu z'imirire n'imibereho, hariho impamvu z'uburwayi, hariho n'impamvu ziri psychological kubera uwo munaniro wose n'izindi ndwara n'ibindi bibazo bitandukanye biri mu isi. Rero naho science igeze uyu munsi iradusobanura umuntu akamenya ko hari ikibazo, rero tugiye kubasobanura kuri Vic Power, akaba ari product nziza cyane ifasha abagabo, abagabo bafite ibibazo bitandukanye, abagabo bafite ikibazo cyo kurangiza vuba, abagabo bafite ikibazo cyo gucika intege mu gihe cyo kubaka urugo, abagabo bafite ibibazo byo kubura ubushake buhagije, abagabo bafite se n'ibindi bibazo bijyanye noneho n'ibijyanye na reproductive system nko kugira intangabo zidahagije, intangabo se zifite intege nkeya z'amazi se zicika intege zitihuta cyangwa se babuze urubyaro kubera ibyo bibazo byose. Rero Vic Power ni imwe muri product uyu munsi ku isi zitanga igisubizo kimeze neza cyangwa kirambye, zigafasha abagabo gukemura ibyo bibazo. Vic Power bwa mbere ni ko yongera ubugabo umugabo kamwongerera imbaraga n'ubushake kandi ikamufasha kumera neza, yaba ari mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina yewe na nyuma yaho no mu buzima busanzwe, dore yuko ifasha iyo myanya ndangagitsina yose guhera ku y'inyuma igaragara inyuma n'indani nka prostate ikayifasha kumererwa neza. Kandi Vic Power ituma umugabo atagira ikibazo cyo kunanirwa imburagihe, gucika intege yewe no kurangiza imburagihe. Ikindi niko ituma agumana imbaraga ze zo kumera neza ndetse bikamufasha kuba muri icyo gikorwa mu gihe gikwiye, igatuma iyo myanya ndangagitsina ye imera neza, igakura ku kigero gikwiye, ikagira ibyo bita penile atrophy, igatuma igitsina cy'umugabo gikura neza. Hari igihe umwe baba baragize ikibazo cyo kudakura neza biturutse ku mpamvu nyinshi zitandukanye, bishobora kuba genetically cyangwa se bikaba n'ibindi biri acquired. Rero Vic Power itanga igisubizo mu gutanga imyanya ndangagitsina ku mugabo imeze neza, igakura uko bigomba. Ikindi niko twabibabwiye ifasha impyiko, ifasha impyiko z'umugabo gukora neza, dore ko impyiko nazo zifite akamaro ko gutanga ikigero cy'umusemburo runaka wa testosterone wunganira izitangwa n'udusabo tw'intangangabo, bityo bigatuma umugabo aguma kumera neza, bikamurinda uburwayi bw'impyiko, bikamurinda intege nkeya ze zijyanye no kubaka urugo. Ikindi niko kandi Vic Power ubwayo mu miterere yayo ikozwe mu bimera naturel cyangwa mu bimera mwimerere bikomoka mu buvuzi gakondo bw'abashinwa, ariko igakorerwaho ubushakashatsi muri America in Michigan, muri Michigan, aho batwereka yuko zimwe muri products cyangwa bimera bigize Vic Power nk'icyo bita semen, Cristatea, Fractus, Lassi, Rhizoma diocresa, Ladix, Limane ya Preparata na Cortex Muta, ni bimwe mu bimera bikomeye cyane mu gufasha impyiko, mu gufasha imyanya ndangagitsina, yewe no mu gufasha ibice bitandukanye birimo nk'imitsi y'amaraso, birimo nk'inyama y'igitsina cy'umugabo kuguma kumera neza, gukora neza, yewe bikamurinda gusaza imburagihe. Vic Power rero nta ngaruka n'imwe igira dore ko ikomoka ku bimera, kandi bakayikora nta bindi bintu byongeye bitandukanye n'indi miti itandukanye ikoreshwa kenshi mu gutuma abagabo bamera neza, dore yuko imwe hari igihe yitwara nka drug cyangwa se igasa nkaho ibaye nka excita sexuel gusa, Vic Power ibamo umuti ikanabamo igituma umubiri we ugumya gukora neza kandi igatuma n'ibindi bice bimera neza. Vic Power rero ku bantu bayizi cyangwa kubayikoresha ni ibisanzwe bakoresha kanini kamwe mu cyumweru, nibura muri rusange ni akanini kamwe mu cyumweru mu gihe hatarimo ibibazo bidasanzwe, ukayinywa mu gihe nibura by'ibyumweru bitandatu ibibazo bigakemuka. Tubibutsa ko Vic Power nafasha by'umwihariko abantu baba barahuye n'ibibazo bindi birimo guhungabana kw'imisemburo yabo, bikabajyana yewe rimwe na rimwe mu kubura bwa bushake, mu gucikiriza se, mu kubura imbaraga muri cya gikorwa cy'abashakanye, kandi inafasha abantu baba baragize ingaruka zimwe na zimwe zo kwikinisha, bikabagiraho ingaruka zo kugira ubwo bushake buke cyangwa kubura
kwiyahura yewe no gutakaza imikorere myiza y'imyanya ndangagitsina yabo. Big Power igaruka kuba igisubizo. Big Power rero nta handi mwayisanga ni mu mujyi wa Kigali kwa Rubangura, ni mu igorofa ya gatatu muri Horaho Life mu muryango 302. Ugakoresha Big Power ushobora gukoresha Big Power inshuro imwe cyangwa nyinshi, nta ngaruka n'imwe. Iyo uhageze tukugira inama kandi tukagukurikirana kugira ngo ubuzima bwawe burusheho kuba bwiza, dore ko ubuzima bwawe bwiza ni ibyishimo kuri twebwe, kandi natwe ni inshingano zacu kubafasha kumenya no gusobanukirwa n'uko mwakwitwara kugira ngo murusheho kumera neza. Abagabo rero mwamufite kimwe mu bibazo twabasobanuriye haruguru, mushobora kugana muri Horaho Life, mwaduhamagara kandi kuri 0788689813. Mushobora kandi kurushaho gukora share no kuza mukatuganiriza tukabasobanurira, mukaza tukabonana mukatubwira uko ibibazo bimeze, tukabagira inama. Dushobora no kubagira inama ku bindi mukeneye kumenya no ko mwakwivuza mu buryo bwagutse habaye hari ibindi bibazo mufite, tukabagira inama muri rusange. Rero mukore share, mukore subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bitazajya bibacika, dore yuko kumenya Big Power ku mugabo ni kimwe mu bisubizo bishobora gutuma wubaka neza. Kubaka harimo byinshi, ariko nanone kubura ubushake cyangwa se kugira ibibazo mu rugo, kugira ibibazo kw'abashakanye ni kimwe mu bibazo bishobora gutuma abagabo cyangwa ingo zisenyuka, bikaba byabangamira imibereho myiza y'umuryango muri rusange. Rero Big Power ni imwe muri product itanga umusaruro mwiza kandi urambye, dore ko kugwa kanini kamwe mu cyumweru ntawe bibangamiye, ntago bigoye sikabiha, nta n'ikibazo gatera. Rero ku bantu bose guhera ku basore cyangwa se ku ngimbi, ku basore b'imyaka 12 kugeza ku basaza, Big Power bashobora kuyikoresha ku bibazo bitandukanye nagiye mbabwira, dore ko ifasha impyiko gukora neza kurushaho, igafasha imyanya ndangagitsina ku bagabo gukura no kumera neza uko bikwiye, ikabafasha kandi mu kubaka urugo, ikabafasha mu kubarinda ibibazo birimo kurangiza vuba, gucika intege, yewe n'ibijyanye noneho n'imyanya ndangagitsina imbere, kugira intangabo zihagije zikwiye zifite imbaraga, kugira amasohoro ameze neza, n'ibindi bibazo bitandukanye bigakemuka, ndetse ikabafasha kudasaza imburagi. Big Power ni igisubizo kuri prostate, ni igisubizo kuri iyo myanya ndangagitsina, kandi ni igisubizo ku mikorere myiza y'umubiri ku mugabo muri rusange. Big Power mwabonye aho mwayisanga. Big Power ni nziza. Big Power dufite ubuhamya bwinshi bwayo bw'uko itanga umusaruro mwiza. Murakoze, turabashimiye. Karibu muri Isanga. Yari muganga wanyu Bizeye Tietone muri Horaho Life.